Jogoshera, jogoshera, genda, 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 genda! Navuze ngo bwira, mbwira ngo cyangwa bakubita. Haba cyane. Fasha mukuru wawe mushogoshore mujye kuri Watubabariye ko. Aha ngaha ntabwo ari mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye. Navuze ngo asi mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye ko. Ziba. Kunze mu mafaranga y'ibibazo, ubundi wajya ushyiramo abagabo. Nta mugabo wakodesha inzu yawe. Nta n'uzayikodesha. Ukodeshamo abagore, abakobwa. Niba nashyizeho gahunda yo guteza imbere abari n'abategarugori, ntabwo nashinzeho ikigo cya orphelinat. N'abicuruza. Aba bana bareba, wirebe, ntabwo None bicuruza. bigende gute? Reka nze mfate icyemezo cy'aba bana. Nakubwira iki? Garuka hano, ndashaka kubishyurira. Ndashaka kubishyurira. Wiki? Hano bagomba kuba hano umwaka wose. Ariko Kandi ubundi ndabanza muri condition. Inzu yawe igira ikibazo, ugira icyo ushaka kuza gutunganyamo, yenda nko gushyiramo amarangi, jya wohereza abakozi, simushaka ahangaha. Ya, buriya ni ukuri. Kumva? Yego, tujye twita ku mwana wese nk'uwawe. Umwana wese ni umutware, ni ukuri. Noneho nibwo byibutse kubera abanyamafaranga. Oya, mwikora abana babaze ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu. Wumvishe iby'amafaranga uyisindura, ntuzahagaruke, si amafaranga ushaka. Sha, ntabwo urasubiramo amasomo, ngwino. Reka mbanze ndishyurire. Ni amezi 5 bari bandimo. Ubwo kugira ngo Shogoshera, shogoshera, genda, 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 genda! Navuze ngo bwira ngo cyangwa bakubita. Haba cyane. Fasha mukuru wawe mushogoshore mujye kuri Watubabariye ko. Aha ngaha ntabwo ari mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye. Navuze ngo asi mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye ko. Ziba. Harabura igihe gito ngo tukwishyure, watubabariye ko. Gatanu n'iminsi, nta mwanya mfite wo gutegereza, nimubwire mu mazu. Si ubwo watubabariye ko kurabona turajya he? Watubabariye, uzi ko ababyeyi bacu bapfuye ejo bundi. Nibashake bapfe, abanyu nibo bapfuye bonyine se? Watubabariye. Nta mbabazi, ah. Watubabariye ko. She, erega niwe wizize, nta mwanya mfite, nimumvire mu rugo. Si ubwo watubabariye ko. Wa mukobwa we, uri mubi. Ibintu ntabwo byumvikana. Ntabwo byumvikana gute? Dore icya mbere cyo, aba bana mama wabo bapfuye ejo bundi. None ko bapfuye? Ntaragera n'ikuzimu. Niwe wa mbere usa upfuye. Urumva? Duhora dupfusha. Ubwo wasanga ari nabo bamwishe. Umva icya kabiri, aba bana no ku ishuri ni umushinga ubishyura, si umushinga ubishyurira. Rwose. None genda orphelinat. Amezi mama wabo yishyuye yararangiye. Ntabwo nyandiko nyokwanya yasize igaragaza ko yishyuye. Ubwo wasanga ari Bakurimo nabo ideni bamwishe. ringana gute? Ugira ngo ni rike? Nangahe? Ukwezi kwa mbere tuzakwishyura. Ntungate se sha, waje ukampa akabyizi mu murima ko byagenda neza, tugahwanyiriza akanga. Ukwa kabiri waje ukampa akabyizi, ukwa gatatu waje ukampa akabyizi, barabyanga. Nta kindi nari gukora rero. Ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu arahagije. Nibagende bambwire mu ikintu uri rugo. kubahora ndakizi. Ni ikihe? Wa mudamu wakodeshaga mu mbere, icyo wamwirukana si tukizi? Si wamuteye inda akagenda atwita ukanamwirukana? None ibyo bivuze iki? Ubu nawe abana ushaka kuzabahohotera. Ezekiyeli, reka nkubwize ukuri, ibyo ngibyo uri gutekereza siko biri. Icyo nshaka no kubambwira mu rugo, nta kindi. Ubwo Amazu. watubabariye. Oya, oya, wa mwana we. Ahubwo ngere nje no kureba ko babonye n'icyo kurya ahubwo. Cyo kurya? Ahubwo si ubu bariye? Byahehe, yaje duterera hejuru ibintu by'inzara bisohora. Urimo urabatera hejuru n'inzara yose, ubu se barerekeza hehe? Ndakubwira ngo nta mwanya, nibahambire. Jove, tumva twumvikane, ngwino Ujya hano. gushaka aho muhobagera. Ngwino hano twumvikane. Twumvikane iki? Ubundi. Twumvikane iki? Twumvikane iki? Amezi 5, 30,000, 30, 30. Bakurimo amezi angahe? Amezi 5 ku 30,000, 30. Mbona nafata amezi Mirongo 5. itatu, 30. 150 bazabyishyura ryari? Bazabyishyura ryari izi nzere Tuzabyishyura. Umva, niba udakura amaboko mu mufuka ngo umuntu nabasaba akabyize mu gatange, mba mwoga Kigali ntimuzayiba. Ibyo bintu by'akazi ntabwo. None kumubwira ati muze mujye kunkora Reka icyo bikanga. kibazo tugikemure Wowe uziga neza amashuri n'abantu yarangiye. b'abagabo. Wowe nta soni, nimushogoshore mugende. Niba ushaka kubishyurira, uzashaka kandi amazu. Shafeti, Shafeti, akabyizi kawe uri guhora uvuga ubwira aba bana, akabyizi kawe ndakazi. Akabyizi kanjye urakazi. Si ukubahohotera se ukabagira nabi, warangiza n'ubundi ukabangaza, ukabajugunya, umaze kubashyiramo n'ibyo birwara byawe. Narahiye. Ugenda ubunza mu mafaranga y'ibibazo, ubundi wajya ushyiramo abagabo. Nta mugabo wakodesha inzu yawe. Nta n'uzayikodesha. Ukodeshamo abagore, abakobwa. Niba nashyizeho gahunda yo guteza imbere abari n'abategarugori, ntabwo nashinzeho ikigo cya orphelinat. N'abicuruza. Aba bana bareba, wirebe, ntabwo None bicuruza. bigende gute? Reka nze mfate icyemezo cy'aba bana. Nakubwira iki? Garuka hano, ndashaka kubishyurira. Ndashaka kubishyurira. Wiki? Hano bagomba kuba hano umwaka wose. Ariko Kandi ubundi ndabanza muri condition. Inzu yawe igira ikibazo, ugira icyo ushaka kuza gutunganyamo, yenda nko gushyiramo amarangi, jya wohereza abakozi, simushaka ahangaha. Ya, buriya ni ukuri. Kumva? Yego, tujye twita ku mwana wese nk'uwawe. Umwana wese ni umutware, ni ukuri. Noneho nibwo byibutse kubera abanyamafaranga. Oya, kuri aba bana babaze ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu. Wumvishe ibyo amafaranga uyisindura, ntuzahagaruke. Si amafaranga ushaka. Sha, ntabwo urasubiramo amasomo, ngwino. Reka mbanze ndishyurire. Ni amezi 5 bari bandimo. Ubwo kugira ngo bahabwe umwaka, uzenda kwishyura amezi angahe? Ni 300, ni 300, kuko n'ubundi cyangwa mbibaze nabi. Ega n'ubundi tuzanabubakira neza ko batishoboye. N'ubundi mama wabo ko yapfuye, ko ari imfubyi. Oya, Umushinga wabo n'ubundi Oya. tuzawuzana ahangaha n'ubundi hari igihe cyangwa Ezeke, ni ukuri wihangayika. Shyiramo nomero yawe aho ngaho. Niyo mwitegerereza. mutabubakira, n'ubundi bakomeza bakaba mu mazu yanjye, sinzazamura Oya, ibiciro. ahubwo turashaka kuzagura umuryango umwe muri iyi ngiyi, bakabamo ubuziraherezo. Oya, mwabukodesha. Simwishimye? Twishyura bukoze pe. Sazagaruka ahangaha. Oya. Yohereza abakozi Wenda batunganye, bankeneye ngo bakore nze amasuku, kubasanira byose. Sha, Bakoze maze pe. ntimukagire ikibazo. Hanyuma mu rugo hari agakoma, muze kuzana agafu mushigishe, sibi? Injira sha, ugiye gusubiramo amasomo. Ni ukuri, genda sha, genda usubiremo amasomo. Ubu ukuntu bimeze ariko se? Jya ujya gusubiramo amasomo. Fata ibi bintu byabo bataye hanze, utangire ibibindi. Utoragura, utoragura, winjize. Oya, ahubwo sha. Bakoze kutwishyurira. Oya, nta kibazo, bishyura umwaka wose, uzajya kurangiramo wa mushinga twabajyanye. Singuriye umuturanyi wabo. Umuryango ni mu bushima, ubwo nabo Ngwino bazabagurira. Sha. Bazabagurira uruhande urundi. Hanyuma uyu nguyu nawe, we ngwino sha, uyu niwe ushinzwe ngwino, uyu niwe gumaho, nta kibazo. Uyu niwe ushinzwe kugenzura amazu yanjye, niyo ntaba mpari yaba ahari. Hanyuma ujye ubibuka kubaha agakoma, izi ni imfubyi, ntabwo zifite epfo na ruguru. Mujye mubitaho. Ni ukuri, ujye Mudufashe ubitaho, kurera igihugu. ubamenyere agakoma, sibyo? Njye rero ntabwo ntinda ahangaha, ndagiye, ariko ushaka uburyo uza kuza kubaha akantu ko kurya muri stock, ndumva harimo akawunga, ubahesha. Izi ni imfubyi zitagira kivurira, sibyo? Ngiye rero. Hanyuma Ezekiel. Bimeze bite se? None se ubwo nurangira nzongera kurebe se? Oya, kandi nzakuzana umushinga ubwishyurira ishuri, noneho uhite uhereza umuryango umwe wo kugura. Oya, tuzabiganiraho, murakoze. Sawa, uzabyemera, ntabwo wabyanga.